buzima busanzwe nkora akazi k'ubuhinzi n'akandi kazi kose nshoboye gukora ndagakora kaba ari akuye ndagakora kaba ari ibibera kamuntu mpaye ndagenda nkafata ikiraka nkagikora nta kibazo iyo tubyutse mu gitondo mbere y'uko tugira ikindi kintu dukora turabanza tugasoma bibiliya namenye ko mbanaga koko gatera sida mfite imyaka 15 ababyeyi banderaga ubwo bamaraga gupfa wa nyuma w'umu mama yapfuye 2004 nibwo nahise mbimenye yapfuye ku kiriyo abana biwe nibo babitangaje yuko ntari uwabo bahise babivugiraho ngaho ko mbanaga koko gatera sida ubwo none batangira uwo munsi batangiye bamakato sasa ubwo ni ukuvuga ngo 2004 bahise baragabanya iminani yabo njye ntibagira uwo bampa ariko mbere yaho ababyeyi bandeze batari bapfa nenzi ko ari bo babyeyi banjye cyane ko ari nabo nandikisha nk'ababyeyi banjye ubundi mbere ntago bemeraga kongera kwa muganga bajya kumfatira imiti nkayinywa bambwira ngo ni imiti ninywa neza ngo ni imiti y'inzoka mbese bakamfata neza bakangura utuntu dushoboka twose kugira ngo nywe ngo ninywa neza barangurira ubwo noneho byarangiye rero ngiye nigirayo rero kuko nta wundi nari mfite uri bungireyo abaturanyi icyo bankoreye babaga mu makoperative bahise banjyana muri koperative ntangira icyo gihe 2005 ntangira kujya muri koperative banshakira naho kuba hari umugozi twanikagaho ubwo icyo gipangu twakibagamo turi imiryango itatu abo bantu bampaga gato n'undi mupapa n'umumama nabo bari bafite utwana dutoya twareba imiryango yacu yarebanaga gutya babona nafuze urwo rugo bagahita nabo bafura wa mugozi bakawanikaho ariko rimwe ngiye kwanika umumama wo muri urwo rugo arambwiye ngo umugabo yaramubwiye ngo sinzi ibeshye na gatoya ngo nanike kuri uyu mugozi ndetse kubera iki ati nyine ntuzawanikeho umugozi wacu nta muntu ujya wanikaho numva yuko batibura n'uko wenda bakunda gufura icyo gihe hari ku itariki 10 z'ukwezi kwa munani 2012 wa mugozi noneho ndabyuka ndafara kwa gatandatu umugore yari yagiye gusenga n'abana bagiye sinzi aho bari bagiye mu giterane ndafura wa mugozi nkwanikaho ko ibyo bambwiraga byose nabiteshaga agaciro ndanika maze kwanika nanika no urugo rwaho ngaho rwaremiye nzi naho ndanika imyenda ndanika umugabo waho yari umunyonzi araza asanga nanitse imyenda irangije nsubiye mu gikari gutyo nyine kuzana iyindi myenda yo kwanika nari ntararangiza gufura nsanga amaze kuyikura kuri wa mugozi yose anyanyagiza hasi nabwira ibingibi unkoreye ni ibiki kuntera imyenda hasi ngo mva ngo ujye nakubwiriye uyu mugozi nakurije kuri uyu mugozi kugira ngo utazatwanduza sida ntabwo ujya wumva cyangwa ndangenda ndamubwira none se sida yandurira mu kwandika imyenda cyangwa yandurira mu gusangira ni ubuse kuba nanditse imyenda nicyo cyatuma untera imyenda hasi ngo ntazakwanduza sida birangije rero nanjye n'umujinya mwinshi mfata hari umwenda wari utakaye muri pasiparumu hirya gatoya n'umujinya nahise ngira izindi mbaraga ntazi iyo zivuye mpita nzana imyenda ndongera ndanika abonye noneho ntabyumvishije ahita ansingira arankubita ankubise ubwo turagundagurana nyine n'umuntu w'umugabo andusha imbaraga ancishamo umutego noneho ngo hasi ankubitira hasi mu buzima bwanjye bwa buri munsi
mbamo mu muryango nta kato nihezwa nigeze mpura nabyo ariko byagaragaye nko ku ishuri aho navuye kwa muganga mvuye gufata umuti wanjye nibagirwa kubishyira kujya kububitsa kwa animatrice ndangije ikinini nyine gitakara mu nuza muri pipitire y'intebe umwarimu yinjiye abarakibonye amajije kukibona arambwira ngo ndagitoragura amwambwira ngo nihimuhereze ndakimuhereza akereka ishuri ryose aravuga ngo iki kinini cy'abantu barwaye sida ngo kandi nawe undi muntu wicara hano usibye wowe ngo nyine ishuri ryose ritangira kuza nimbaza koko nibyo nitwa Munyanziza Jean Luc nkaba naravukiye mu karere ka Gicumbi umurenge wa Rukomo nkaba mfite umugore nta mwana turagira mu buzima bwanjye bwa buri munsi njye n'umufasha wanjye Jori iyo tubyutse mu gitondo mbere yuko tugira ikindi kintu dukora turabanza tugasoma Bibiliya yaba ari nk'iminsi isanzwe atariyo muri weekend tubyukira mu buzima bwacu bwa buri munsi ndabanza nkajya kwahirira iyo nka yaba ari n'igikorwa cyo kuza guhinga wenda haba hari nk'ubwatsi nkaza wenda guhinga nkaza kubwahira nyuma nkabuha iyo nka ariko nibyo akenshi na kenshi nkunda guheraho mu gitondo maze hafi imyaka igera ku icumi nzi ko mbana n'ikibazo cy'ubwandu bwa virusi itera sida nkibimenya nabonye ko ibintu bisa naho byose bihagaze nubwo bari bampaye ubujyanama kwa muganga bwagombaga kumfasha banyerekaga ko byose bishoboka ariko sinahise mbyakira kuko nararize nkibimenya sinabeshya nyuma yaho rero nibwo uko nagendaga ngira imbaraga hashira iminsi nibwo nagendaga mbona ko byose bishoboka 2007 nayimaze yose ntiga kuko nari mfite ikibazo cy'uburwayi ubwo rero nimugo 2008 nashatse kujya kwiga gusubira mu ishuri nibwo bambwiye ko kwiga bitakunda bitewe n'uko babonaga ko kwiga bitashoboka ku muntu ufite virusi itera sida bumvaga muri bo ko bitashoboka ntabwo amafaranga nagakoresheje njya kwiga nakayafashe nkayakoresha ibindi bintu bishobora kubyara inyungu kwiga nkabihagarika nabonaga ari ibintu wenda bizahita bihagarara ariko siko byagenze byabaye ngombwa ko njya kwitabaza ubuyobozi bw'umurenge hanyuma butumizaho abo bagize umuryango kugira ngo basobanure impamvu batareka ngo njye kwiga nk'abandi ubwo yabatumijeho babiganiraho abemeza ko bagomba kundeka nkajya kwiga kandi bakantangira amafaranga RRP Police na yimenye mu 2007 nibwo icyo gihe nyine hariho igikorwa cyo gufasha abantu bari mu mashyirahamwe kuko icyo gihe nahise ninjira no mu ishyirahamwe ry'abantu babana na virusi itera sida icyo gihe rero nibwo hatangwaga ubufasha bwo gufasha abo bantu yaba ari ubwo bwo kubaha ibintu by'ibanze bya buri munsi kuko icyo gihe byari bimeze nabi nibwo ntamenyanye nabo Mutesi Jori ni umugore mwiza agira umuco wo gusabana n'abantu wo gutera urwenya kenshi iyo turi hano nta rungu tuba dufite kubera ko nyine nari nsanzwe njye nzi ko mfite ikibazo cya virusi itera sida nawe akaba yari agifite numvaga rero twamenyana mbona ubuzima mbaye tubayemo ari nk'ubw'abandi babaye ari ibibazo duhura nabyo nabo nibyo bahura nabyo ari ibyishimo bashobora kugira natwe nibyo tugira
abantu benshi bamwe na bamwe baba basanzwe bazi ko umuntu wanduye virus itera sida ubuzima wo busa naho burangiriye aho ngaho nta kindi kintu ashobora gukora cyangwa se yabatekereza kugeraho ariko ibyo si byo kuko mfite gahunda yo kwagura ibikorwa byanjye hakubemo n'ubwo bworozi hakubemo no kubaka inzu nzabamo n'umugore wanjye hakubemo no kubyara abana ubwo naje guhura n'inshuti y'umugabo sinarinzi ko ari umugabo narinzi ko ari umusore mu by'ukuri twarakundanye duhurira mu mahugurwa twahuga twagiyemo ansaba urukundo urukundo rumwemerera ariko muri uko kurumwemera mubwira ko tazambuza kurangiza amashuri yanjye ko yabikoze turabana yahari icyo yandushije akakimfasha akangira n'inama pe nkabona ni umuntu mwiza nta kibazo ahubwo natangije kwiga 2012 yagiye akunda kunsura kenshi akanyegereza kenshi yamubwira uburyo kituzabana dupanga no kunywa tuzabana nashidutse nyine twaryamanye nshiduka nyine yanteye inda muri uko kuntera indere maze kumenya nabonye ntagiye mu mihango ubwo nahise njya kwa muganga nibo bambwiye ko ntwite ndangije mbimubwira ntari nanagera mu rugo ndabimubwira Ibyo bintu twakoze rero kwa muganga bambwiye ko ntwite nyine aranyanga ubwo mbonye nyanze rero nanjye nta kindi nari gukora ko nabonaga amafaranga nanjye nahagura utuntu nkatubika ntangira kwitegura indi ifite amezi ane natangiye kwitegura ntegurira umwana wanjye ibyo kugira ngo ntazajye atazumva n'amakuru ko nasebeye no kwa muganga nako byagenze pe nagiye magaze neza sinigeze nsibira kwa muganga naragiye ngenda nk'abandi babyeyi njya kubyara kwa muganga ndataha n'ubundi inda yamfashe kuko twayo kundaga kubihugurirwa cyane n'abaganga nabo najya kwipimisha abaganga bakabimbwira ati nkanakunda no kubibaza muganga ko nakundaga kubisanzuraho igisi ni kuko nta sinari nzi gusa ibyo ari byo nibigenda gutya numva mu nda byahindutse uzamenye ko hari igisi uzareba umuntu mukuru mubwira ko byagenze ubwo njya kwa muganga ndabyara mbyara neza barambyaza ubwo ndataha ubuzima mbyara umwana w'umukobwa ubuzima burakomeza nta kibazo ubundi umubyeyi amaze kubyara kwa muganga iyo iyo umubyeyi ubonaga ko na virus itera sida agiye kwipimisha abizi ahita abibwira abaganga ubwo rero bahita baragukurikirana kuva wakwipimisha bwa mbere bakomeje bankurikirana ubwo bambwira ko ngomba gukomeza namubyara nkazagenda mupimisha ngo narabikoze koresheje ikizamini cy'ukwezi n'igice kiriya kijya I Kigali ikizamini cyaje ari kizima umwana ari muzima ubwo mu mezi atandatu nabwo ageze amezi atandatu nabwo namukoreye ikindi kizamini bamufashe ikindi kizamini nabwo basanga ari muzima ubwo nsigaje kumukoresha ikindi kizamini kimwe cy'umwaka n'amezi atandatu ubundi nkahita mukura ku ibere ariko mbere yo kujya kuzakimukoresha bambwiye ko ngomba kuzamwonsa nageza ku mwaka n'amezi ane nkamukura ku ibere nkazajya kumukoresha ikizamini amaze amezi abiri ntamwonsa njyewe nitaye ku kibazo mfite cy'ubwandu bwa virusi itera sida nzi ko imbere yanjye ari heza kandi ko nziga nkakomeza amashuri yanjye nkarangiza nkabona akazi keza nkifasha ndetse n'umuryango wanjye ndetse nkagirira n'akamaro igihugu ubundi rwose
sino kubeshe mbifite muri bije yuko mu 2019 umwana wanjye maze gufatika 2019 nshobora gushinga nzashinga restora nindashinga restora nibitanshobokera ngo mbone ibikoresho bihagije nshobora no gukora nk'akantu ka butike nkagakora ariko hari akanjye ku giti cyane RRP plus ni rezo Rwanda de personnes vivant avec le VIH sida kaba ari umuryango nyarwanda utegamiye kuri leta washinzwe n'abantu babana na virus itera sida katangirwa washinzwe mu mwaka wa 2003 twatangiye turi amashyirahamwe 175 ubu tukaba tumaze kugera ku mashyirahamwe arenga 900 ndetse harimo n'amakoperative nakomeza nkashimira leta yadufashije kugira ngo irihezwa n'akato bishobore kugabanuka nubwo bitashize burundu ariko tukayishimira by'umwihariko kandi nkongera nkashimira n'abanyarwanda nabo bagerageza kudufasha kugira ngo bumve ko natwe turi abantu nk'abandi bityo tugakomeza tubasaba ko bakomeza kutuba hafi niba umuntu agiye gusaba akazi agahabwe atitawe ko abana na virus itera sida niba umwana agiye kujya kwiga mu mashuri hanze mu mahanga ntibibe ngombwa ko bagomba kumupima cyangwa ngo abuzwe no kujya kwiga kubera ko abana virus itera sida mu mwaka wa 2001-2002 akato ku babana na virus itera sida kari kenshi cyane aho ari ubana na virus itera sida ubwe yumvaga ko kubana na virus itera sida bihwanye no gupfa nabo babana abamukikije baba umuryango abaturanyi nabo niko babibonaga ibyo byaterwaga nuko mu by'ukuri ubumenyi bwa virus itera sida bwari bukiri hasi cyane guhera mu mwaka wa 2004 rero aho imiti yari itangiye kugaragara igabanya ubukana bwa virus itera sida abantu bakajya kwivuza inyigisho zigatangwa bakamenya uburyo virus itera sida yandura byagiye bigabanuka ku buryo usanga ko bigendeye kuri gahunda leta yashyizeho nyinshi cyane zijyanye no kurinda gukumira kuvura ndetse no kugabanya ingaruka za virus itera sida gusa ikibazo umuntu yakwibaza yavuga ati ese twageze ku rwego twifuza urwego twifuza kugeraho nuko nta muntu n'umwe wari ukwiriye guhabwa akato cyangwa se ngo ahezwe icyo nashishikariza abantu nuko tubatiza imbaraga tubaba hafi tubakomeza nabo bakigirira icyizere mu gihe bazaba batiha akato natwe ntitukabahe niyo nzira imwe kurandura akato burundu umuntu ubana na virus itera sida akiyumva ko ari umuntu kimwe nanjye kimwe n'undi wari we wese kandi ko afite umusanzu we ku gihugu mu kugiteza imbere.